Umuntu se n'uwa usanze batarenze icupa n'ibyago. Umva, uzi. Uretse nkubwire. Uvuga nabo bita byose ubizanye. Oya, ni wowe ubizanye. Wareka bishoboka kurwanya bwe muri Uyu uzi ko ari wowe ubizanye byose. Oya, akazi ko winjiye muguriye. Cyo ndikora nakure. Oya, ariko utazongera, oya, utazongera. Niyo byose nabyo, ngwino, oya, ngwino. Ariko mana, bishoboka. None se urabona cyashaka gukora iki? Cyomureka ze, oya, cyomureka, oya, wamuha ikiyizere, iyizere, ariko si wowe ntawe. Manager, ubwo mwakwicara mugaterera. Allo. Ninde uri mwana? Njye wariyo. Makuru gawe mwana. Ni meza. Urabona ko uzi kwe. Oya, naje nakuvuze se. Amakuru wa. Ni wowe uri hano? Ni njyewe. Ndamwikira. Mwaba muri kunywa udukoka n'utumirinda. Ko nta sente mfite uwanywa yimwe. Oya. Oya. Akivuga ngo uzimuherezeyo kamirira manzi, umperezeyo icupa ryanjye mbayo ka kirabu nawe n'iryawe. Ko we ko waba unsuzuguye, yaba nsuzuguye. Oya, nawe wari ushatse kunde kora iki? Wiki? Usanze ndi kumwe nawe, nawe ushatse kumukuraho, ariko How do you mean? Oya, ikijwe ntacyo gikwiriye. O, ntawe wamfata kundi usanze n'icyanya kanje. Niyo nguriye ni iki? Iyo ngiyo niyo ni iyanjye nawe. Iyo wiguriye? Iyi niyo niguriye, nawe muguriye. Wewe? Ye, jewe ariko si nta opera imwe wifite ukamanza wayipfundura ko. Nakubwiye mpamvu keza isaketi y'amandazi. Manza ushyikire iryawe, umanze nakiri. Keza isaketi y'amandazi. Manza, manza ose amafaranga yaje kuhagira, nurangiza uze kuyishura, gira vuba. Keza saketi. Gira vuba. Nkwiye iki? Ibyawe warishyikiriye. Seba, ntabwo wandenza amavi, urukumva? Oya. Urukunyumva, ntabwo wandenza amavi we. Jewe kuyakureba. Uyu ni yo. Osha, Uyu maze ni yo. ubikore. Uremeye koko nyine muranganje. Eh? Ako gasuzuguro kawe rwose. Oya. Ibyo byo ntari byo. Cyo ngwino nyine, shyikira n'icyo kunywa cyawe. Nuko natwe turi kwinywera ibyacu. Ariko sintureba koko nk'umuntu wari ukuguriye. Yego. Narazigiye kutarishyikiriye ry'igihumbi. Tumanze twawe. Oya, nibyo si biri. Biri. Cyo ngwino twicarire wawe. Ariko si koko umuntu yaraje kukubeshabeshesha amandazi, nanje kugura icupa rya 3500, nawe n'undi uzanye saketi, ubwo koko wari ubonye gute? Ubonye ko kari kaje kiyambarishije neza ka Benjamin, wowe akayobera kaje kiyambarishije neza busati bw'umweru kadine mukigurise saketi y'amandazi. Oya, namwe abakobwa mute kuzamara dusuzuguza, nje nkuguriye icupa, undi ari kuza kukubeshabeshesha isaketi y'amandazi, none se wakuri byaba ari byo? Yemwe, kwari kumuraba atarwanganye sente. Oya, none se We yaje aterera amasimati waranganye sente. Muco nico gituma bamwe dusuzuguza nka tw'abahungu. Ya chérie, ni wewe wakundaga mwana. Eh, aho shu. Shambega habagaho inyana z'imbwa se ngo aka kabari musuzuguranaga gutya, ntabwo nari ndazi. Usuzuma, nuhe musore wakomera kukugurira amandazi? Uzi umuntu w'umusore wakugura nk'aya mandazi? Ntabwo uzi ngo nje ntangiraga isimu nziza nk'iza ko gasore kari kukubeshabeshesha. Uzamanza wumva ya musore, uri kunyumva? Uri kunyumva? Ndi kukumva se. Uzamanza wambare aka gashati. Oh my God. Izo shati se ziruta zino koti ko? Suzuguro nje icyo nkubwiye, ntawe wandenza amabi. No kubw'iyo mpamvu ntawe ukinkuye. Coca kurya amandazi gawe. Genda sigarana n'indaya yawe. Oya, nawe ni ishari ryugize nyine. Ukeneye kwamamaza business yawe, wahamagara iyo nimero iri kuri screen yawe, kandi turagusaba gukora subscribe kuri T Benjamin Comedy.